Niba amatwi yawe yumva neza, amaso yawe akaba areba neza, ukaba uri kureba kandi unumva ibyo mvuga, ndemeza ntashidikanya yuko ibyo ngiye kuvuga mbifitiye ubuhamya, kandi nawe ubwawe umaze kubyumva wabihamya, kuko ibyo mvuga, ibyo ngiye kuvuga ni ukuri, kandi ni ukuri kuziguye, ukuri kwa Kinyarwanda, ukuri kudaciwe ku ruhande. Nta wundi tugiye kuvugaho, ni umubyeyi w'ababyeyi, umumama w'abamama. Ndizera ko umureba ku mashusho, umumama w'abamama, mama wacu, mama w'u Rwagasabo, mama w'abamama, mama wacu Jeannette Kagame, umubyeyi w'urumuri, umubyeyi w'Abanyarwanda, umubyeyi w'u Rwanda, umubyeyi w'abamama, umubyeyi w'abana, umubyeyi w'urubyiruko, Jeannette w'u Rwanda, umubyeyi w'ubumwe, umwe mu batinyutse kwambara umwambaro w'umutima. Kandi umwambaro w'umutima si ikote ry'icyubahiro. Hari abambara amakote y'icyubahiro rwose, ariko muri bo nta mutima w'umuntu bafite. Ariko uno munsi tugiye kugaruka ku mama wacu, mama wacu, mama w'u Rwagasabo, mama wacu wahisemo kuba urumuri aho abandi bareba umwijima, mama wacu wahisemo kubiba imbuto y'ineza aho abandi basarura icyubahiro, ariko wowe ugasarura umugisha, ariko byose bikabaho kubwo kudukunda, natwe tukagukunda. Jeannette Kagame, umutima wawe urera nk'imvura y'impeshyi, wabaye umusambi ubarutse ubumwe.